None se papa, ugiye nta kintu nsigiye? Umaze kubyimba. Nsigiye. Nawe. Akira. Akagusa. Iri ni 100, uragura irindazi rya 50 na voka ya 50. Yesu we! Biraguhaza saa 6, hanyuma wakoreye. Ndashonje. Akira, fatisha imbabura uteke. Barakubera wirukanye mama se, n'ibyo uzajya uteka? Umaze kubyimba. Kanze mbiteke sha, ubwo ni nawe uri bubirye mbere. Reka nze mbiteke sha, urazamuka utuzuru twawe ngo urabishaka kubiryaho sha. Yesu we! N'agasuzuguro kawe, umaze kubyimba, nzakwirukana nka nyoko. Gasoma. Uyu munsi nta kazi mfite, nakwamiye mu rugo kabisa, ngiye gusura baba. Se baba ntago muzi mana Soma. Umwana ruguru shaka kabisa, nanjye mbaye nkwamiye mana Soma. Aye mite mi Ba mi kabisa ushaka ako ntari bituraza kuvugana, uze kumpamagara. Ntari kambe nkukupye ntari bito. Ah, baba. Ameze bite? Sha reka sha, ninzara ninzara. Inzara yake kandi mbona uryoshye. Ninzara sha. Sha urasa neza ariko gaceka. Oya. Ninzara wa mugabo we. Sha kabisa nanjye uwo munsi niyongoje kugusura ngo ngere hano ndebe. Nuko uruguyemo wa mugabo we. Bite se? Uruguyemo pe. Urukize. Singiteka nta kintu kigira. Mu kigira iki? Nta sha. Ese ukujya kugura aka gashati? Hano wanyemeje none wambaye nk'abanyakigali, ugereka bya bindi ujya wikareba akaboko ufite kangana nk'inzu yose. Oya sha. Ahubwo wowe sigaho urya ibike mwana, dore ngende ugereka ngewe Oya washyizemo. ntabyo, nsigaye nihiringa ngakora nkabura akazi ubu ngubu hano. Kandi umwe ngo urakura. Hano ntitugiteka, twabuze ibyo guteka, twabuze ibiryo. Ako Papa, kandi birashimisha. Kandi umwana wawe. Mwana wanjye rero nawe sinzi ukuntu ateye, iyo yumvisha abaturanyi bari guteka hahumuje, ahita yumva ko ari twe dutetse. Narebe narebe. Twikomeze ikiganiro, ubwo buriya wasanga. Kose wasanga kose ubundi wasa nk'uwariye. Ariko se nyine hano mu nzu uri kureba mwiki? Nako he mwaba ute iwanyu se? Tubyihorera ko turabona natwe, dore ubu ngubu uyu munsi sinakoze nanateka niyo nguze nkusure. Muraho sha. Turi aho ngaho nyine natwe gake gake biraca mu bihe. Sha rwose reka nkubwire muvandimwe, aho kugira ngo ugume hano ngaha inzara ihakwice, wicirwe n'inzara hano. Icya mbere ni ukurya mwana buriya. Icyaruta Icya mbere ni wakitaye. ukugusura mwana. Nguherekeze se? Ariko sha. Baba. Uzi ko byahiye. Witonde nubwo nagusekuye iryo haga umuntu. Rekura, rekura, rekura. Twaje byose n'abagire. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ẹni. Ariko se mwana wagabanyije umuriro, ntuzi ko hano atari n'iwacu? Umukino nawumvirije, nitanze na nimero ya mbere. Nawumvise. Nimero ya mbere. Baba bimeze bite? Ni mu buryo n'ubundi nyiri ibyago imbwa ziramwonera. Ariko babaze uguteka. Cyane nimero ya mbere. Si bo banteje se? Nakoze mwabashyitsi mwe, namwe sinzabakumbura, nk'isahani muyijyane.